Nanone reka nongere mbakire mu makuru tuba twabateguriye kuri La Grazia Africa. Mbabwira ngo mukomeze kugubwa neza, Imana ikomeze kubana namwe, kandi burya ntimugakene, mubeho mu buzima buzira ubukene. Ibyo mwapanze byose Imana igikomeza kubibahereza umunsi ku wundi. Nimukabure amafaranga, nimukabure amahoro, nimukabure umutekano aho muri hose. Bakunze ba La Grazia Africa, mbifurije ishya n'ihirwe mu mirimo mukora umunsi ku wundi. Nk'ibisanzwe rero tubagezaho amakuru abagiye atandukanye avugwa hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda, cyane ko twabigize nk'umwuga. Ntabwo tuzahima kubaha amakuru umunsi ku wundi. Karongi, korosi rya Kibanda ryahindutse iry'urupfu ku batwara ibinyabiziga. Ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi RTDA kivuga ko mu gihe cya vuba kigiye kongera ubwirinzi bw'impanuka mu ikorosi ryitwa kuri Kibanda ku muhanda Kivu Beruti mu karere ka Karongi hagati ya Rubengera ndetse na Bwishyura, nyuma y'uko bigaragaye ko ahantu habera impanuka nyinshi kandi cyane, bigatuma bagira ibihombo abantu bakaburira n'ubuzima. Iri korosi riri ku musozi wa Kibanda uri hejuru y'ikiyaga cya Kivu. Umuntu uhagaze muri iri korosi abareba iki kiyaga munsi ye muri metero nke cyane, uburyo kuwasimbukira biba byoroshye. Mu mpanuka zikomeye zabereye muri iri korosi harimo iya costa ya sosiyete yitwa Ugusenga Express yahitanye abantu 9, abandi 17 bagakomereka bikabije mu mwaka w'ibihumbi 2019. Hari n'indi ya mini bisi itwara abagenzi yabereye aha Boro mu ntangiriro za Gicurasi 2023 ihitana abantu 6, abandi 18 bagakomereka bikabije. Muri aka gace kandi niho habereye impanuka ikomeye 2015, aho Daihatsu yari itwaye abagororwa 12 n'abacungagereza 4 yagonganye na kwasi ya Capital Express ihitana igahita ifatwa n'inkongi y'umuriro, abantu 7 bari muri Daihatsu bagahita bitaba Imana. Uretse kandi izi mpanuka zikomeye abakoresha uyu muhanda umunsi ku wundi n'abaturage batuye bavuga ko hadasiba kubera impanuka z'amakamyo n'amagare bigahitana ubuzima bw'abantu umunsi ku wundi. Umwe mu bashoferi batwara imbangukiragutabara z'ibitaro byo mu karere ka Karongi yatubwiye ko kuva mu kwezi kwa mbere kugera muri uku kwezi kwa gatanu azi impanuka 5 zimaze kubera ahantu atabariyemo iz'amagare, avuga iz'imodoka gusa. Ati impanuka zo kuri Kibanda ziterwa n'uko umuhanda ari muto kandi ari mu ikorosi riri ku manga. Kugira ngo impanuka zihabera zigabanuke, byasaba ko umuhanda wagurwa ukaba munini, kuko abanyegare abahapfira kenshi biterwa n'uko amanuka yihuta agahita ahurira mu ikorosi n'imodoka izamuka bagahita bagongana bimutunguye, kuko aba atarebaga imbere neza ku buryo byibuze yabasha gukwepa iyo modoka. Kizimana S-Dress utuye hafi y'ikorosi rya Kibanda we yavuze ko nyuma yaho uyu muhanda ushyizwemo kaburimbo impanuka zihabera ziyongeye, abantu bakaba bamaze kuhatakariza ubuzima ari benshi. Umukozi wa RTDA ushinzwe iterambere ry'imihanda Hajarine Veljas yatubwiye ko iyo basesenguye basanga impanuka zibera aha Kibanda aniziterwa n'uburangare bw'abayobozi b'ibinyabiziga
kurusha uko zigirwamo uruhare n'umuhanda. Ati ubugari bw'umuhanda kuri kibanda ntabwo ari buto, ikindi imirongo yo hagati niyo ku ruhande igaragara neza kuba hari amakosi si wonyine bitewe n'imiterere y'imisozi yo mu gihugu cyacu. Ahantu henshi hari amakrosi kandi menshi. Wamwita Hagerine yavuze ko hari impamvu nyinshi zitera abashoferi kugenda nabi mu muhanda, zirimo kudasinzira amasaha ahagije nijoro, ubusinzi no kuba umushoferi yaba yandikiwe contravention iriho amafaranga menshi asanganywe ibibazo by'ubukene. Aha niho ahera asaba abakoresha kujya abakoresha kujya baha abashoferi umwanya uhagije wo kuruhuka, kuko mu mpanuka zihabera harimo iziterwa n'umunaniro ukabije utera abashoferi gusinzira batwaye imodoka. Zavuze ko RTDA igiye gushyira ibyapa biburira abashoferi kugabanya umuvuduko mu ikoni rya kibanda no mu makorosi aribanziriza. Ati kandi ikindi tuzakora ni gushyiraho utugarura rumuri n'ibyuma bitangira imodoka bigatuma itarenga umuhanda. Ikintu cy'ingenzi dusaba abakoresha uyu muhanda ni ukwirinda umuvuduko ukabije, kuko umunyonzi yirukaga agakubita icyo cyuma n'ubundi ntiyarokoka iyo mpanuka. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda imodoka ya Ugusenga Express yakoreye impanuka ahitwa Kibanda ihitana abantu icyenda, abandi cumi na barindwi barakomereka, ubwo kwasta ya sosiyete yitwa Ugusenga yakoreraga impanuka kuri Kibanda yitabajwe kajugujugu ya gisirikare mu kugeza abakomeretse kwa muganga. Ikoroshi rya Kibanda rikunze gutwara ubuzima bw'abantu rigiye kongerwamo ubwirinzi bw'impanuka. Imodoka zikoreye cyangwa se zakoreye impanuka ahitwa Kibanda zirenga umuhanda zikamanuka ku manga, ubuzima murabyumva bikagorana ko bwakomeza kuba impanuka ikomeye iheruka kubera ahitwa Kibanda yahitanye abantu batandatu abandi cumi n'umunani barakomereka bikabije. Ibi ngibi rero bikaba biri gufatirwa umwanzuro kugira ngo harebe eske ni iki cyakorwa kugira ngo impanuka za Kibanda zigabanuke. Nuko kuko rero babwira ngo amakuru yarangombwa mbafitiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi mu by'ukuri Imana ni igihema kubara namwe, igiwe umugisha ibarinde ibafashe mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza.